Bakristu bavandimwe, mbifurije mwese Noheli nziza. Ikirugu Yezu avukiramo ni wowe kandi ni mugenzi wawe. Kimwe n'aba bashumba cyangwa b'abanyabwenge, natwe tumurikiwe n'inyenyeri ye, turashaka kumenya aho yavukiye ngo tujye kumuramya. Aravukira iwawe. Mukristu, zirikana icyo gitangaza. Jambo w'Imana aravukira iwawe, ariko rero ibuka ko yabyawe n'umuziranenge, ntavukira mu byaha. Ese Yezu yakuvukiramo ate kandi ukinangiriye mu cyaha? Va ku izima ry'ikibi, suka amarira y'ukwigaya no kwisubiraho, maze ayo marira asukure roho yawe, umwana Yezu abone aho avukira. Ibyo ntibigutera ibyishimo aho uri hose, ibyo urimo byose. Nyagasani Imana yawe akurimo rwagati. Umaze kumenya ko atwaye Imana muri we agenza ate? Mu yandi magambo, yizihiza ate Noheli? Dore urugero umuhire Mariya yaduhaye. Yarahagurutse agenda yihuta. Ajya he? Asanga nde? Asanga mubyara we Elizabeti. Elizabeti arashushanya mugenzi wawe. Nawe haguruka ugende wihuta. Ugana he? Ugana nde? Uramenye ntuyobe inzira, ntuhushe umuryango w'ikirugu cya Noheli. Witonde, ntuhere mu mitako y'akataraboneka ishashagirana, itatse imijyi, itamirije ku nkuta. Iyo mirimbo ntiguhume amaso ngo ikubuze kumenya neza aho Yezu avukira. Yewe ndetse ntuheranwe n'amazimano ya Noheli. Ntavukira mu isoko ry'ibicuruzwa. Ibyo byose ni udushashi wakwifashisha ngo tukurangire inzira ikugeza aho Yezu avukira. Inyenyeri ya Noheli ni ikuyobore, ikugeze ku kirugu. Icyo kirugu Yezu avukiramo ni wowe kandi ni mugenzi wawe. Mugenzi wawe, umuvandimwe wawe. Musange mu murwayi wijimye, wigunze, wihebye. Yezu naho umusanga. Aragusaba kumuha ku gihe cyawe, aragusaba ijambo rihumuriza. Nubona umurwayi ugendereye yegutse, akakureba akamwenyura, uzamenye ko ikirugu Yezu yavukiyemo wakimenye. Yezu naho uzamumenyera, ni uko nguko amwenyura. Uramusanga kandi no muri uriya muvandimwe mutagicana uwaka, uriya ujya uvuga ko wahanaguye mu mutima wawe, uriya wabaye umwanzi wawe. Yezu niho agutegerereje ngo umusangeyo ujyanye imbabazi, ujyanye ibambe, ujyanye urukundo. Niwumva icyemezo cy'ubwiyunge kigusaba kwicisha bugufi, kigusaba gusaba imbabazi, gushinyiriza ukazitanga, ukumva bibangamiye kamere yawe ya muntu, uzamenye ko inzira igana ikirugu wayimenye. Ngaho aho Yezu agutegereje. Yezu niwe usuzugurwa muri uriya mukene utagira ijambo mu bandi. Ntagire kivurira, ntagire kivugira. Inzira imuganaho iragusaba kubanza kwiyaka ubwikunde, ubwirasi n'ubwibone. Iyo nzira iragusaba impuhwe. Kuvuga ko uhimbaza Noheli wibagiwe umukene ni ugupfobya Noheli. Yezu Kristu aragutegereje ngo umumenye, umwakire muri bariya bana bo mu muhanda biyahuza ibiyobyabwenge kuko ubuzima bwabaruriye, bagahitamo kwiyahura mu bibahuhura. Uriya mwana numwiyegereza, ukamuha urugwiro, ukamwereka umucyo w'ubuzima, ukabona atangiye kumwenyura, umenye ko ari Yezu ugusekeye, umenye ko Yezu wamumenye. Yezu aravukira mu rugo rwanyu, mwebwe abashakanye n'ibibondo yabahaye ngo musangire umunezero w'urugo. Ingo zishyamiranye, aho abambikanye impeta bahemukiranye, naho Yezu nahavukire. Nimwongere muhoberane, buri wese abwire undi ko ari urubavu rwe. Uyu munsi wa Noheli, nimwongera kurebana akana ko mu jisho, mukongera gufatana mu kiganza, aho niho mumenyera ko Yezu koko yavutse mu mubano wanyu. Burya ziriya mpinja z'inzirakarengane zihotorwa na ba nyina zitarabona izuba, ni Yezu utaka, ni Yezu utakamba. Noheli ni ukumva ayo marira ya ziriya nzirakarengane zitagira gitabara. Ayo marira y'abaziranenge ni amarira ya Yezu Kristu. Nutega amatwi neza urayumva, wumve ariko n'umutima wawe. Yezu wawuvukiyemo arawuvugiramo, araguha ubutumwa bwo kuba ingabo ikingira ubuzima, irenganura inzirakarengane. Noheli ni umunsi w'ubuzima. Akana Yezu karaduha inseko y'ubuzima, karatubwira kati: "Nimubeho kandi mufatanye kubaho." Noheli nta kindi kitari urukundo. Utuvukamo ni rukundo, ni umwami w'amahoro, aje atangaza amahoro ku isi, aje gutsinda icyaha kitubuza ihirwe, aje gutsinsura ubwikunde, inzangano, ingengabitekerezo n'amacakubiri yose, icyitwa ubushyamirane iyo kiva kikagera. Noheli nitugire intumwa, intumwa zivuga, intumwa zitangaza ubumwe, zitangaza ubwiyunge, zitangaza ubworoherane, zitangaza amahoro. Mwese bana b'Imana, mugire Yezu Kristu, mugire Noheli nziza.